Nijoro ryo kwa 16 rishira kwa 17 z'uku kwezi kwa mata umwaka 2022 hirya no hino mu gihugu haguye imvura isa n'idasanzwe. Ni imvura yahitanye ubuzima bw'abantu ndetse inangiza byinshi. Mu masaha saa sita z'amanywa kuri uyu wa gatanu twaganiriye n'umunyamabanga uhoraho muri Minisiteri y'Ubutabazi bwana Olivier Kayumba adutangariza ko abantu batatu bitabye Imana hirya no hino mu gihugu, amazu 8 akaba yasenyutse ku buryo bukomeye. Amakuru tumaze gukusanya muri y'ibyabaye muri joro ni muri Nyaruguru, Nyarugenge na Gasabo, aho twapfushije abantu batatu, umwe muri Nyarugenge ndetse na babiri muri Nyaruguru. Haramazu yagiye asenyuka makeya kugeza ubu ngubu turabara amazu 8 hano muri Nyarugenge. Ibyo mwashoboye kubona n'ubundi ni amazu abantu bari barimutsemo, ntabwo tuyabara ubu ngubu. Hagati ariko nubwo yagarutse ku mazu yasenyutse ariko abantu bari barimuwe cyangwa se barayavuyemo hafi y'umugezi wa Mpazi uturuka mu bice bya Nyamirambo umanuka Rweza amenyo Gitega ndetse na Kimisagara ukagera Nyabugogo, aya mazu bigaragara ko yasenyutse ku buryo bukabije. Uyu munyamabanga uhoraho muri Minisiteri y'Ubutabazi Gana Olivier Kayumba niwe yakomeje avuga ko yabateye abara kuko banyirayo bari barayakuwemo. Hagati ariko ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akarere ka Nyarugenge, Ngabo Nziza Emine umuyobozi ushingwa bikorwa aka karere we aravuga ko n'abaturiye kino gice bagomba kuzimuka kuko ngo bigaragara ko amazi akomeje kugenda basatira ko nabegera no mazu yasenyutse bishobora kubagiraho ikibazo. Yagarutse by'umwihariko ku kigiye gukorwa ndetse nagaruka kubimwe muri kano gace. Koko turi muri gahunda yo kureba ingaruka zasizwe n'ibiza twagize, ndetse si nibyo uyu munsi gusa kuko bimaze igihe, ari nayo mpamvu yatumye nk'igihugu gishakisha uburyo cyahangana nabyo, ariko ku ikubitiro dushakisha uburyo twatabara abaturage. Niyo mpamvu twihutiye kwimura abari baturiye nk'iki gice cya Mpazi, cyane ko nk'uko mwabyiboneye amazi araba menshi ndetse akuzura, amazu ahaturiye yasenyutse. Ariko by'amahire nuko abaturage twari twaramaze kuhabimura. Iyi Mpazi ihuriyeho n'imirenge itandukanye myinshi, ariko nibura yari isigaye yari ifite ikibazo ari nayo duherutse kwimura abaturage bari bahaherereye, ni umurenge wa Gitega ndetse n'umurenge wa Kimisagara. Nagira ngo mbabwire ko kugeza ubu ngo abaturage twari dufite muri gahunda yo kwimura mu buryo bwihuse mu rwego rwo gutabara ubuzima bwabo bwari twabonaga ko buri mu kaga, bamaze kuhimuka. Gitega bo twimuye vuba ahangaha mu kwezi kwa gatatu mu ntangiriro zaho, barangana n'abaturage bagera kuri 130 n'imiryango 137. Muri Kimisagara nanone hari imiryango igera kuri 137. Abo bose rero niko twabimuye. Ubu ngubu iyi mvura ibi biza byaje bisanga nta muturage uhari, nta n'umuturage ugeze agerwaho n'izo ngaruka. Ahubwo amazu yo basize yarari hafi aho ngaho bimutsemo, niyo mwakomeje no kubona yuko yasenyutse. Yakomeje asaba abaturage kumva ko ubuzima ari ubwabo, ko batagomba kwihundira ngo bature hafi y'iruhure ya Mpazi kuko ubuzima bwabo baba bakomeje kugenda babushyira mu kaga. Avuga ko bagiye gukomeza gukorana n'izindi nzego zitandukanye za leta kugira ngo harebwe icyakorwa bose babe bavi iruhande rwa Mpazi. Celestin Ntawirusha Amaboko, BTN TV.